Muraho neza mwese. Muri iyi video tugiye gusobanura inzozi, Kurota Igare Moto cyangwa imodoka. Iyo uzirose niki ziba zigambiriye? Nimureke tubisobanure mu buryo bworoshye. Mwibutse gukanda subscribe kuri EMMY MEDIA TV no gukanda like kuri iyi video niba ukunda ubusobanuro bw'inzozi. Mbahaye ikaze. Igare rishobora gusobanura intangiriro y'urugendo. Waba utangiye ikintu gishya, ishuri, business cyangwa urugendo rwo kumenya ubumenyi. Hano ho moto ni ikimenyetso cy'ubwigenge, gushaka umuvuduko cyangwa gufata ibyemezo byihuse. Naho imodoka akenshi isobanura urugendo rwubatswe, inshingano cyangwa uko wiyubaka mu muryango cyangwa mu kazi. Urugero hano twavuga, umuntu yibuka ko umuntu yari mu nzozi atwaye moto, yumvaga afite ubwigenge nyuma yo kuva mu kazi kenshi. Ibi bishobora kukwereka ko yifuza impinduka z'ubuzima. Ku rundi ruhande, kurota imodoka nini bishobora kuba ishusho y'inshingano cyangwa intego ndende y'ubuzima. Niba wowe cyangwa umuntu uzi agira izi nzozi, dore intambwe 5. Intambwe ya mbere, andika inzozi mu buryo burambuye. Intambwe ya kabiri, ibaza amarangamutima wayibonye. Intambwe ya gatatu, reba ibice by'ubuzima bijyanye n'izo nzozi, nk'akazi, urukundo ndetse n'amafaranga. Intambwe ya kane, tegura intego ntono zifasha kugera ku nzozi. Intambwe ya gatanu, saba inama, umujyanama cyangwa inshuti. Reka tujye mu by'ikimenyetso. Ibara ry'imodoka cyangwa ubwoko bw'igice cy'igare mu nzozi nabyo bifite icyo bivuze. Ibara ryera rishobora gusobanura intangiriro nziza. Iryijimye rishobora kugaragaza impungenge n'ibindi, ariko ntugashyireho amategeko akomeye. Buri muntu agira ubuzima bwe. Niba wabonye video ifite akamaro cyangwa se ikaba yakufa, kanda like niba utayikanze, kandi wibuke gukanda subscribe niba utarayikanda kuri ino channel. Kandi tubwire muri comment inzozi zawe, twazagusobanurira muri video ikurikira. Murakoze cyane mwese twabanye. By'umwihariko njye wabateguriye kino kiganiro kandi nkakibagezaho, ndi Emmanuel wihanganye. Iyi ni EMMY MEDIA TV. Naho ubutaha.